kagenda uriwe n'imbwa sana uriwe n'imbwa isimbwa y'umwana ba kuri Imana uriwe n'imbwa oya uhuye kwanza abadizi when you want to use your life oh my mana yanjye shatsi karirana pe ubusema uko nagusenze ko nkuririmbira amanywa n'ijoro ko ngutakambira nkagusirira kuki utanyumva ngo n'abandi ndi kurebe ko nareba ruguru iburyo n'ibumoso n'ukuri naho kundengera mana bikomeje utya iyi Kigali nayigwamo reka nungutse ariko igitekerezo ngiye kuba umutubuzi bicishije mu nzira y'Imana basa abantu banyumva pe kuko iby'Imana ndabona bigoranye babivuze ukuri ko biryo warambishe ahubwo se ndahera ariko hari hirya kwa Gasana hari umugore utabyara reka nze ngende mubeshe mubwire ko Imana imuhaye umwana wenda yandamirira ijoro nkareba ko uyu munsi wakira ubu se nge nabaho nubwo atari byiza ariko ndabikora nayandi mahitamo turashize none iwacu nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bariyahura kandi ndakubaza Yesu we ye baba we ntabwo nzi ko bizagenda gutya we iki ni igitondo warayigwanyo we ibintu by'ibikomeje kugorana umuntu arabura hari icyumweru cya mbere cya kabiri cya gatatu iyi ni indogano ubona ndarana n'izi nazi zihene shaje kwa Kariza uri muzima kwa Kariza uriya barakibakirana umuntu uzirangije ushobora ahubwo reka ngende kwa Kariza bataraza ngo basange nararanye n'ibihene byabo ngiye gushaka ikintu niba nanjye uko byagenda kose ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi kwa gatanu bizagira n'abanyasuruduwiri sinyirya sinyenywa mbonye n'ahantu niba ikijuba cyo guhekenya nshima Imana nywa amazi mu nda kandi ukajya ngo ndwaye urushwi usubuko ko ibi ni ibiki koko imihanda yose byaranze ubu nakuyeho ubu ibibazo mfite no kubitura Imana cyakoze sinzi ikintu kibaye ikigoryi none imfashe gusa kuko ndabona amaherezo ahubwo ndebona apfa hari kanshaka uko mbigira kuko ndabona azi kuko none ndabigira gute kuko ndabigira gute umusatsi ucocokeyeho na mbega n'ahandi kubarizwa ubundi nambe n'ahandi bavuga ngo ndi hagati nk'ururi usuko wo ndi kuziriki ndabona ibintu byakomeye gahunda niyo gutubura byange ubu ngiye kuza ntengera abantu barya boro nigisa umwana mwiza w'umupasiteri kwaka gasuti k'umwana wa boss uko byasa kose barabona ko natari umutubuzi meze neza ndaryoshye ngiye kubatubura meze neza nari imihanda bikomeje kugorana ariko n'uwo mupango ntabwo ndabura ikintu mfata n'uwo ndabona furande wose ndamwumvita amaye sengisa yose ubuse ndaguramo iki we mama arankunda akajya mafaranga yanjye umujura umumfatire nawe kirayatwaye we n'ibintu byose narindi kwirata ega gahinda nari biyatwara ariko nawe uzakwirira wamaze nose ubundi wajyangwa se mburara ubwo zikorayo ngize ikibazo ibyana byo mu bakire byarawe kiwewe kuzi ko iki
Kigali bavuze ko haba abasazi nkabihakana nzi ko abasazi baba mu gihe nyizina rya Pikatika Chineres ni uyu Imana yambwiye data we cyipfiriye ko yambwiye mwizina rya Pikatika Chineres umva mugabo Imana yakunumyeho kamugere ku mugabo wacana yakunumyeho tuza ubushomeri bwawe yarabubonye itonde mbika amafaranga yanjye ndabizi byo nakubwiraga rero banze ntabwo wavuye mu cyaro ntabwo wavuye mu cyaro ntabwo uri umushomeri wayi Kigali ntabwo ibintu byagucanze ntabwo byagucanze ko nzi ko se tutavukana ibyo ngibyo iri kubikura Imana yakunumyeho rero nkurikije ukuntu nzengereje banze utura hano ngaha ubundi mbone kukubwira iby'Imana turavubavu ese ndatura amafaranga kandi nyine narayabuze amafaranga ari amafaranga 500 Imana iguhaye ni Imana yagwaye bura umura nta cyaha wakoze wa mugabo Imana nta cyaha wakoze ku Mana urera wandibaga ndi kuyafata ntabwo nyagwera iki turamburanya nkana wowe iguhaye imodoka iguhaye amazu menshi ahubwo kano kandi ibiganza wakira iby'Imana iguha umenye ko navuye mu cyaro akamenye ko nafashe amafaranga kanzi ko ari njye watoye njyenyine akamwumva uyu muntu wari uri kumbwira nibyo nari ndi kukubwira njyewe Imana yakunumyeho hari amafaranga 500 hariya umwana baye nkaguhaye nta cyaha wakoze urarenga naho ukweza kuri Imana iguha ibintu byinshi komera cyane ntabwo ngarurira oya ntabyo kukugarurira nitura Imana igiye kukukubina inshuro 100 arisiga uzikareyo nari ngiye kwirira komera ufite amaganya menshi nese nta Imana yakugire neza ubu ngubu kano kanya tuvuga ndabona nyine ufite ibintu by'ibibazo wavuye mu cyasura wa mu cyaro cyane muri romwe hari ni Kigali dore ibintu bimeze nabi nta n'igihe mamaze nta n'icyumweru humurare n'Imana iguhaye akazi hari ubwo wize dore urize kaminuza urazirangije masters urazizanye mu biro wicayemo haleluya Oh my God. se kutizera bimeze bite akira ibyiringiro izere kandi ko hari ikintu uzi cyananiye Imana ntacyo Imana iguhaye akazi uratunganiwe kuko amafaranga uyituriye dore irishimye rikumbwira ati mwana wanjye igukomeresha amaboko ariko nari nshonje oya komera iragwera iguhaye dore ikongereye n'iminsi yo kuba komera rwose akira kubaho kw'Imana sawa nari amen komera amahoro y'Imana ajyane nawe ngase nyine kiranga nabyumvise n'ibirebone udufaranga abantu si kuko ndabaho gute mana baratuntwaye ubu ngubu inzara igiye kunyica sura n'umupasiteri koko we ubu mbyizere ariko nta kibazo kanizere wenda bizacamo Walandika ni sawa ngo kisasha ntabwo uzi ibintu bibaye mwina akana kagapasite akangaka gutya nanamuca no ku mutwe uzi ibintu bigiye kumbaho ngiye kubona inzu ngiye kubona amafaranga ngiye kurya nanzara ubu ngo ngiye kongera kugira ahubwo se uri kuki wakintu mu gihe narayibona umumaye dusangira nanjye nimbibona nzaguhaho ahubwo uri ikigori nuko wari ubonye twari tugiye kudusangira none natwura dutanze ubwo se ubu urakomeza uzi ibyo ngiye kubona ukuntu bingana ubona iki wo kuri igicucu turashize waraturubuye ni izina ry'Imana we kamubwire hari ibintu utabanza wumve buhuye umuntu mukuru yagutu akana se karatobora buhuye nande ni akana gato kareshya gutya kagenda uriwe n'imbwa se uriwe n'imbwa ese imbwa y'umwana kuri kw'Imana uriwe n'imbwa oya uhuye kirana ningegera yina iki ahubwo se uri ikicucu ugeze nta kimwe kirashira ziba ko bari gutanga ugeze Kigali utangiye guhura n'umuntu umuha amafaranga uri hano utubuzo uri karitsiye si mugufi yari yambaye ibintu by'amakoti yari yambaye akunda kuba yambaye ibikote agapantaro k'umweru kumwe
nzayarya nyarye igitimbya giturike umwana ehe watuburiwe kabaye aho yumva nko we bagutubure do nukuri sinayera gutubura uriya njyamashe kundi 200 anubudira nziko ngiye kuyira n'isugu ibyo nibyo bigiye ku reba cakira kana nakoze kwa kariseti Zukibuka nahuye nawe ahita nuburira sha ndambwira uburyo ngo ngiye kubona miliyoni 5 ngo nawe uciye amafaranga yanjye ahita yatwa we wahiye n'ubundi yakire ese basi nta kintu ufite ngo ngumeho ko nenda ngo iki ngiye nishingiye ibintu by'ibigo bigenda bitanga nibyo genda kubwira satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho bibaha power ibyo bigize sha na nzabakangura abasinziriye mbabyutse ufite ikitimba giturike ari galasha akasuru hano harimo agasuru duwi satani kwa jina la Yesu satani yabaye umva se umva mubwire wa kintu ako se undi wari kumara ikigenda sembega ni kuri abimeze narinzi ko ngiye kubona inzu nkabona amafaranga nkabona icyo none yaragatubuzi kanga nutesesha ko wajyana igiheri kikiri ku yitwa ndi umwe wabitubwira yitwa gusubirayo nanjye ndasindi boro nago ndasahira aho ngaho kansubire nago ndabura igipangu n'ibindi boro aya nagahagije washaka kandi kantu niba bibonera yabye uri muzima ushaka gukora ntabwo bufite turashize none cyata kibaye ikigoryi noneho wala takibaje kibuye ngo What do we have? uramenye ako kantu ni kabi yamaye nka data turashize none What's up? This is what you want to use your life for. I'm a good man, you know who? wajye gapo mungakijyana ngo yo wari ugifashe Wetin be this? Jesus. Blood of Jesus.